Abana, dusome igitabo. Bizadufasha mu buzima. Mume urubuga, nsome. Abana, ndabasuhuje cyane. Mbahaye ikaze muri uyu mwanya ungana n'iminota 15 ababyeyi babaha ngo musome ibitabo buri munsi. Mubashimire cyane. Gusoma ibitabo nibura iminota 15 kandi buri munsi ni byiza, bituma mumenya gusoma neza kandi vuba, bityo bikazaborohera kwiga n'andi masomo. Uyu munsi rero, agatabo tugiye gusomera hamwe ni agatabo kari mu cyiciro cya gatatu, kagenewe gusomwa n'abana bimenyereza gusoma, biga mu cyiciro cya mbere cy'amashuri abanza. Kitwa Akanyoni kange. Aka gatabo karimo umuvugo umwe mu yahize iyindi mu marushanwa yandika Rwanda ya 2017-2018. Uyu muvugo wanditswe na Nige na Ange Fieti. Yanditse uyu muvugo afite imyaka 13, yiga mu mwaka wa kabiri w'amashuri yisumbuye. Nzajya nsoma, ningera hagati mbabaze ibibazo, numve ko ibyo turimo gusoma murimo kubisobanukirwa neza. Kandi nindangiza gusoma, murafasha dusomere hamwe. Ndagushimye cyane ko ugiye gutega amatwi nkagusomera, nkakubaza ibibazo ukansubiza, kandi twarangiza, tukongera gusomera hamwe mu ijwi riranguruye. Ngaho reka dutangire. Utega amatwi, sibyo? Akanyoni kange. Kanyoni kange, kanyoni nkunda. Kanyoni tamba, tamba, tamba. Kanyoni guruka, guruka, guruka. Kanyoni gatatse amabara meza. Kanyoni garuka unsange dukine. Kanyoni keza gira unyegere. Ngwino unyereka amababa yawe. Ngwino duseke tunaririmbe. Ngaho subiza. Umwana arabwira kanyoni ngo kagaruke kamusange bakora iki? Twasomye ngo kagaruke kamusange bakine. Ngaho dukomeze dusome. Ngwino nkwigisha ibyiza nize, ngwino dusome wiga inyajwi. Nizi nyajwi i u niga o a e ngizi nyajwi eshanu nize ngwino nawe ngwino zige nize kuririmba neza cyane niga gusimbuka urukiramende ngwino nawe ngwino byige gaho subize umwana yizi zihe nyajwi Kwabonye ngo yizi nyajwi i u aniga o a e Nanone dukomeze dusome Niza amabara meza utazi niga umutuku niga umukara niga icyatsi niga ubururu Ngwino usange ngwino yewe ngwino dukine mabigibiki Ngwino wiga ibindi nize, ngwino dusome wiga ingombajwi, nawe uzandikira inshuti zawe. Ngaho subize. Nuwuhe mukino wavuzwe? Umukino wavuzwe ni mabigibigi. Nanone dukomeze dusome. Nizi ngombajwi sana ma, niga n'izindi nyinshi utazi, ngwino nawe ngwino uzige. Uruka usange kanyoni keza, umbwire ko wamenye ibyo wize, duseke tubyine tunaririmbe. Dore utunyugunyugu kanyoni keza, dore n'utuyuki turi guhova, tugize ibyiza by'ini wacu.
Ngwino ngwino nkujyana iwacu nkuzimanira amata dutereka dutaramane dutekanye. Ngaho subize. Sa nama twasomye ngo ni iki? Twasomye ngo sa nama ningombajwi. Nanone dukomeze dusome. Kanyoni keza, ubwo nguhaye urwo rukundo tuzaruhorane rubi igihango cy'ubumwe bwacu. Ubumwe bwacu buzasagamba uzajya unkangura uko bukeye ngana ishuri ndwanye ubujiji. Ntuzone udusaka twanjye uzaturinde ubugira kenshi n'insarura tuzataramana. Uzambwirire bagenzi bawe ko icyo dusabwa ari urukundo ngo amahoro aganze mu rwa Gasabo. Tubibe hose urwo rukundo, ubumwe bwacu bugere hose. Niko bikwiye iwacu i Rwanda. Ngaho subize. Umwana yabujije icyo akanyoni. Twasomye ngo yakabujije kuzona udusaka twe. Ngaho noneho dusubire mu iyi nkuru yose tudahagarara, kandi nawe umfashe dusome mu ijwi riranguruye. Sibyo? Akanyoni kange, kanyoni kange, kanyoni nkunda, kanyoni tamba tamba tamba, kanyoni guruka guruka guruka, kanyoni gatatse amabara meza, kanyoni garuka unsange dukine. Kanyoni keza gira unyegere, ngwino unyereka amababa yawe, ngwino duseke tunaririmbe. Ngwino nkwigisha ibyiza nize, ngwino dusome wiga inyajwi. Nize inyajwi i u niga o a e, ngize inyajwi eshanu nize, ngwino nawe, ngwino zige. Nize kuririmba neza cyane, niga gusimbuka urukiramende, ngwino nawe, ngwino byige. Nize amabara meza utazi, niga umutuku, niga umukara, niga icyatsi, niga ubururu. Ngwino usange, ngwino yewe, ngwino dukine mabigibiki. Ngwino wiga ibindi nize, ngwino dusome wiga ingombajwi, nawe uzandikira inshuti zawe. Nize ingombajwi sanama, niga n'izindi nyinshi utazi, ngwino nawe, ngwino uzige. Guruka unsange kanyoni keza, umbwire ko wamenye ibyo wize, duseke tubyine tunaririmbe. Dore utunyugunyugu kanyoni keza, dore n'utuyuki turi guhova, tugize ibyiza by'ini wacu. Ngwino ngwino nkujyana iwacu, nkuzimanira amata dutereka dutaramane dutekanye. Kanyoni keza, ubwo nguhaye urwo rukundo tuzaruhorane rube igihango cy'ubumwe bwacu. Ubumwe bwacu buzasagambe uzajya unkangura uko bukeye ngana ishuri ndwanye ubujiji. Ntuzone udusaka twanjye uzaturinde ubugira kenshi n'insarura tuzataramana. Uzambwirire bagenzi bawe ko icyo dusabwa ari urukundo ngo amahoro aganze mu rwa Gasabo. Tubibe hose urwo rukundo, ubumwe bwacu bugere hose. Niko bikwiye iwacu i Rwanda. Urakoze cyane gusubiza ibibazo nakubajije. Noneho ngiye kukubwira icyo ukora. Bwira uwo muri kumwe nibura izina rimwe ry'inyoni uzi. Wakoze cyane gusoma igitabo. Kandi ujye usoma buri munsi, uri umwana mwiza.